amahembe abaho, ibitega bibaho, nyabingi zibaho. Reka nkubwira uburozi bubaho pe kuko nanahuye nabwo narabibonye. Kagira inkuru rero gute se? Buryo rero nahuye nabwo ngewe nagiye gukodesha ahantu. Niyo mpamvu mbabwiye ngo ibitega bibaho, amahembe abaho, nyabingi zibaho. Nagiye gukodesha ahantu hari umurozi. Noneho ngewe nyine urumva akazi kanjye kari ako gusenga. Nyine yambereye mwarimu arambabaza, amaze kumbabaza urumva ubuzima bwari bukaze no kurya byari ikibazo. Nzakwigira ahantu muri resitora ngiye kwigurira ibiryo. Noneho barangije bampa ibiryo by'amafaranga nari mfite mbiriye numva simpazi. Noneho nshaka amayeri yo kugira ngo baze kumpa ibiryo nge mpage. Mba ntangiye gufata amasahane yo ku meza nyine abakiriya baririyeho, mba ntangiye kuyandurura, mba ntangiye gufata umweyo nkubura ibiryo byatakaye hasi. Noneho nyiri resitora abakiriya batangira kumubaza ngo none se uyu ni umukozi mushyashya wazanye? Ati reka sinamuzi, yaje nkamwe, yaje nk'uko namwe muri hano yaje nawe aje kwigurira ibiryo. Noneho nyiri resitora ahita ambaza ati none se uba hehe? Ndavuga nti ntahiyereka. Ati ngaho rero, kuko yari yamaze kubona ko ndi inzengeri, ati ngaho rero genda uhate biriya bijumba, uhate n'amateke na biriya bitoki, ati ubundi unyogereza ariya masafuriya. Mba ngiye guhata nyine urumva nari niboneye akazi. N'akazi yaragoye? Nta kazi yaramaye, kwari ugukorera ubuntu ngo nirire ibiryo. Nta mushahara yaragiye? Reka kwari ugukorera ubuntu ngo ndebe kanyihera ibiryo. Nyine nari ndi guca bujagire. Wagiye gukorera inda? Ngewe nabanje guca bujagire kurikira. Nabanje guca bujagire. Nakubwiye ko nagiye kwigurira ibiryo. Muri make wipanze akazi? Nipanze akazi, nabaye kwipanga. Naragiye ngiye kwigurira ibiryo. Noneho ampaye ibiryo sinahaga. Noneho ndangije mbonye nahaze nigira inama yo kuri bwandurure y'amasahane abakiriya baririyeho nkanakubura kugira ngo ampe ibiryo, ampe ibindi biryo. Abonye mbikoze abona ko nyine ndi inzengere, none se nari ndi gukora akazi bampaye. Abona ko nyine nkeneye akazi, ahita ampereza ibijumba n'ibyumbati n'amateke n'ibijumba, ndahata n'ibitoki, ndabihata noza n'ibisafuriya, noza n'amasahane, anyongera ibiryo, ampa ibiryo nyine ndirira. Maze kwirira ubwo umugoroba burageze, umaze kugera arambwira ati noneho reka nguhereze desa ugura agashera, ejo uzongera ugaruke umfasha akazi, nzongera nguhe desa ugura agashera. Kubera ko nyine desa nabaga ntomboye kandi umvaga ari menshi icyo gihe. No sinari ndi kurya ibiryo by'ubuntu, ni menshi nyine, si yabaga yampaye no ku biryo se, desa yari menshi. Noneho buracya mu gitondo urumva aderese yari ntayo, nta cyerekezo nari mfite. Mba ndongeye nsubiyeyo, mba ndongeye nipanze akazi, ndakoropye, nogeje ameza, nkoze isuku. Reka rero duteka ibiryo birashya. Mu gihe cya saa sita abakiriya batangira kuza kurya. Abakiriya barongera barahambona, bababajije uwo mugore none se uyu mukobwa ko tubona ari bwa cyiza hano ari umuturage, ni umukozi wazanye hano muri resitora waje kugukorera? Arangije aravuga ati nta kibazo, nyine nzajya mubahereza abaverisi, abaserifi. Noneho barangije abagabo bababwiye uwo mugore wari ufite iyo resitora, baramubwiye ngo mva ahubwo tukubwire ngo urabona ko ngo aka gakobwa karacyari agaturage, ngo kaduhemo pasi, ngo turaguha amafaranga. Nyiri resitora ati si amafaranga yanzanye hano, mu mujyane, ni mu muterete, ni mu mushobora mu mujyane. Hari uwo nabyaye nanjye namubonye gutya simuzi, ni mu mushobora mu mujyane. Ubwo
mba ngiye kuzana noneho urumva mabuja yari yamaze kuvugana n'abakiriya kugira ngo abangabize atangira kwarura ibiryo abimpereza ngo njye guseriva mba njyanye isahane ya mbere nyihereje umukiriya subiyeho kuzana iya kabiri ngiye guhereza umukiriya isahane umukiriya aba nkanzibere bamukubise cya gisahane cy'ibiryo kimukubise mu maso abankubise urushyi ankubise urushyi banteruye igitaburete ndakimwashije maze kukimwasa babandi bose bari bari kurya ibiryo babona ibintu birakomeye ibisahane bitangira kumenagurika barahagurutse barirutse bamwe birutse nyiri resitora hanze nyine ubwo yari ari kwatanya yarura ibindi biryo nawe yumva induru ziravuze nawe baraje hageze asanga turi gukubitana amataburete n'amasahane arangije baramubwiye ati aka gakobwa k'agashinzi ntuzakatugarura imbere guhera uyu munsi nutamwirukana nta biryo byawe tuzongera kurya resitora yawe uyikinge cyangwa ujye ubyirira we n'umugabo wawe umugore arangije nyine urumva diro yari ipfuye misiyo bamuhaye yari icitsemo kabiri yahise ambwira ngo igendere ntuzagaruke abaranyirukanye nyine isahani birubamye ubuzima burakomeza nyine burasharira ariko ku bw'amahirwe ya Nyagasani hari ukuntu nyine Imana yashe kubigenza yunamura 10 ngarukaho ubwo rero iki kiganiro nasa naho nagisoreza ahubwo nkazongera nkabahereza ubundi buhamya bw'ukuntu banterereje inzoka nkabahereza ikindi kiganiro cy'ukuntu banterereje inkuba aho hose ni ahantu nagiye ngira gute naciye kandi Imana irahandindira yego ariko wenda dusubiye inyuma gatoya wa mugabo umwaje kubana bwa nyuma byaje kurangira gute buriya waretse nawe ko icyo kiganiro nzakibaha ariko n'ubundi wari wakiduhaye ahubwo wagira kugira ngo nyine abantu basobanukirwe neza kuko wavuze ngo urabona nka kiragiye baguha akazi muri resitora sibyo ubwo ndimo ndabariza abantu badukurikiye kuko byanze bikunze hari umuntu urimo kwibaza ikibazo nanjye nk'icyo ndimo kwibaza waragiye wipanga akazi muri resitora ubwira abantu kuba kuri Iyerika ku Gisozi ariko wanatubwiye ko atariho wabaga ntago ariho nabaga narababeshya none se wabaga hehe none se nabaga mu Gihuru none se nari kujya kubwira abantu yuko mba mu Gihuru ibi byose hari umuntu ubivuga reka nuko ngo wakoreye muri resitora cyagiye baguha ibiryo baguha n'ubushera uhita utaha mu Gihuru ntabwo watashye mu rugo iyi nyine narababeshye ngo mbi Iyerika kwa mukuru wanjye ariko mbabeshye nese ubwo nari kubabwira ngo mba mu Gihuru ntabwo bishoboka njye nawe nari ndimo kubyumva neza nuko bimeze rero nuko byagenze none se mukozi w'Imana ihogoza umwana w'Imana wenda tutarakurekura urabona hano turi kwa muganga Clement YouTube channel y'umuganga uvura indwara zananiranye nababona indwara zikomeye ariko ntago ari nk'abandi b'ubu ngubu kuko hari ukuntu hari umuntu ugeze kunsetsa ngo hari ukuntu umuntu yaramanitse icyapa akavuga ati hano tuvura indwara zidakira nyine ngo hano dufite imiti tuvura indwara zidakira wajya kwivuzayo wenda nk'umwijima cyangwa se nk'indwara runaka ugataha ugafata imiti baguhaye ntukire wasubira bakakubwira ati ariko n'ubundi se niwasomye icyapa twavuze ko tuvura indwara zidakira none uragira ngo tubikoreye iki nyine ntago byakize kuko izo tuvura twebwe ntago zikira rero wiza kurekara amuvuga ngo ko nivuje nkaba ntarakize uyu rero we avura indwara zigakira izananiranye ahandi iyo ugezeyo urakira ese ko muri ubwo rugendo rw'ubuzima wanyuzemo wagiye uhura n'ibyerekezo bitandukanye cyane ko hari n'abajya bavuga ngo habaho amarozi umuntu bakaba bamuroga ibintu wowe nta gihe wigeze uhura n'ikibazo kijyanye n'amarozi uburozi bwo bubaho uburozi bubaho reka nkubwire ukuntu uburozi bubaho amahembe abaho ibitega bibaho nyabingi zibaho reka nkubwire uburozi bubaho pe kuko nanahuye nabwo narabibonye kagira inkuru rero gute se buryo rero nahuye nabwo ngewe nagiye gukodesha ahantu niyo mpamvu mbabwiye ngo ibitega bibaho amahembe abaho nyabingi zibaho nagiye gukodesha ahantu hari umurozi noneho ngewe nyine urumva akazi kanjye kari ako gusenga ubwo mpageze nabaye muri iyo nzu nk'igihe cy'ibyumweru 2 ndyamye
numva ijwi rirambwenga mbara imbaraga usenge kuko ugiye guhura n'urugamba. Ariko aho hantu nyine bambwiraga ko hari abarozi. Ndavuga ati ubu nyine naje ahantu habi bambwiye ko hari n'abarozi, ubu ni ba barozi bari aha ngaha bagiye kunzengereza. Narabyutse nyine mu gitondo njya gusenga ahantu ku musozi. Bigeze mu gihe cyane mugoroba ndataha. Maze gutaha ndakingura. Maze gukingura ncana itara. Ncanye itara mbona ukimara kwinjira mu muryango. Mbona hejuru y'umutwe wanjye nyine ukimara kwinjira aho ncana igitara. Mbona hari inzoka, mbona iri ku gikuta hejuru y'irebe ry'umuryango. Mbona yizinze irangije izamura umutwe. Noneho ndangije nshaka gufata urushyi ngo ndushyira ku munwa ni mu nabare ndapfuye. Ngiye gufata urushyi ngo nshyire ku munwa, numva ijwi rirambwiye ngo ibeshye uvuze induru. Nuramuka uvugije induru baravuga ko ari Nyabingi wacishije, arizo ziri kukugaruka. Nta muntu uri buze kukwicira inzoka mu nzu yawe. Uru ni urugamba rwawe uri burwane wenyine mpaka ururangije. Ntiwumva ko mpawe kondisiyo y'uko ntemerewe gushyira urushyi ku munwa. Nahise niga ikintu ndi bukore. Inzoka iracyari aho hejuru y'irebe ry'umuryango. Ninaze hanze nzana igiti. Inzoka ndayikubita. Nyikubise yirukira mu ibati. Isesera mu ibati. Isaseye mu ibati. Ndavuga nti ndapfuye birarangiye. Najyaga numva bavuga ngo iyo umuntu akubise inzoka akayikomeretsa ibyanze bikunze izana umujinya ikakurya. Ndavuga nti inzoka nkubise nkaba ntayishe ngo ipfa iranyica. Ndasenga ndi kwiragiza Imana kugira ngo ndebe ko naryama ntiyindye. Senga nk'iminota 30. Numva ndananiwe. Numvise naniwe mbabwiye Imana nti ngiye kwiryamira. Undindane n'umuryango wanjye. Iriya nzoka itura amahiri nanjye undindire muri ubu buriri. Nararyamye nsaba Imana ngo impe ibitotsi. Kuko urumva ntabwo wasinzira uzi neza ko hejuru yawe haryamye inzoka. Ngiye nasabye Imana ndayibwira ngo mbabarira unyihera ibitotsi. Niryamire nisinzirire sinze kwibuka ko hano hari n'inzoka. Imana yampaye ibitotsi ndaryama ndasinzira. Maze gusinzira bwarakeye mu gitondo. Ndebye ku bikuta ya nzoka sinayibona. Ndongeye ndakarabye nigiriye gusenga. Ngarutse nanone sanga ya nzoka iri hejuru y'uburiri. Iri hejuru y'uburiri ku gikuta niho yizingiye. Noneho kuko ntabwo nari kubwira abantu ngo inzoka ziri kuntera. Bari kuvuga ko ahubwo ari nge murozi nazanye uburozi aho ngaho. Naragenzana igiti mu nguni ya nzoka ndayikubita nyikubise imanukira mu buriri gutya twaryamaga hasi imanukira mu buriri muri matera. Noneho hari haryamyemo abana ariko supaneti itebeje. Mba nteruye matera n'umujinya n'uburakari n'abana bose barimo. Nterura na matera naga nka hariya hirya n'abana barimo. Mbona ya nzoka itangiye kurira ku gikuta. Mbonye itangiye kurira ku gikuta mpita nyikubita iri kurira nyikubita umutwe yikubita hasi ndayikubita ndayica ndayisohora ndayijugunya. Maze kuyijugunya ubwo zibaye ebyiri. Nukuvuga ngo uyu munsi boherezaga imwe ejo bakohereza iyiruta. Ejo bundi bakohereza iyiruta. Noneho ubwo bukeye ntayo bohereje. Bukeye ntayo bohereje indi nko mu minsi nyuma y'iminsi 3 bohereje indi ruta za zindi zose. Nayiraza nkinguye nabwo mvuye gusenga nsanga nayiri mu nzu. Nsanze iri mu nzu nayo ndayikubita ndayica. Maze kuyica haciyemo igihe umwana wanjye ararwara araremba. Amaze kuremba abyimbye inda umwana ahera mu nzu.
amaze guhera mu nzu rero nkomeza gusenga Imana nyibaza ikintu umwana wanjye arwaye. Reka ngarukira ahangaha mu gice cy'indi. Yarangiza iyo nkuru ubone gukomeza yarangiza iyo nkuru nzarangiriza mu kindi gice. Ariko ubwo wowe urashaka kudutera amatsiko. Mu kindi gice. Oya ntabwo nyirangiza mu kindi gice. Oya ndabizi ufite inkuru nyinshi uzatubwira ukuntu umugabo yakubereye ishuri, tubwire ukuntu bakwerereje inkuba ikanagukubita kandi ibyo byose birahari. Ubu turimo turareba umuntu wakubiswe n'inkuba. Yarankubise ariko nukuri yarankubise nabyo nyine ubwo buhamya uzabutubwira. Ariko iyo nkuru y'inzoka yiturangiriza none se umwana yabyimbye ndabigenda nyine no kuvuga ngo izo nzoka zari intererezanyo kandi ubundi iriya nzoka y'intererezanyo ukimara kuyica uhita upfa. Iriya nzoka y'intererezanyo ukimara kuyica uhita upfa. Iyo udapfuye urasara, iyo udasaza upfusha umwana. None se ubwo ugomba kuyireka ikagenda se? Nzabakomereza reka tugezaho nzabakomereza nzatangira mbabwira nyine by'iyo nzoka. Okay, none reka tubwire abantu biyandikishe bakora iki? Bakore subscribe kwihogoza TV. Oya ni kuri muganga Kerema. Ariko bajya no kwihogoza TV. No kuri Abayo TV naho bagiye. No kubayo TV. Hose bagiye. Abakunzi bacu bajya kubayo TV bakore subscribe batange share na comment na like. Bajya kuri muganga Kerema bakore subscribe batange share na comment na like.